yitwa Nyirandabizi Kostasia, washakanye na pastor Ategekimana Dawidi ufite itorero ryitwa Intumwa, batuye mu murenge wa Kivumu, akarere ka Rutsiro. Aba bombi bashakanye mu mwaka w'1980, ariko uyu mudamu we avuga ko nyuma y'imyaka 10 mu mwaka w'1990 yamuzanye undi mugore, babana mu nzu imyaka 15 yose, umwe abyara n'undi akabyara. Nyuma aza gutwara imitungo baciye yose, kurubaka batagera aho ahinga, akabamo nari ihohoterwa korerwa. Amakimbirane ashingiye ku mutungo twaciye twembi yikubiye yenyine. Ryari? Twashakanye muri 80. Kuva mu 80 uhereye ngo muri 90 gutyo yaratangiye kujya nzaniraho abagore, ndetse hari n'umugore twabanye mu inonzi imyaka 15 abyariramo abana 5. Ubwo nyuma y'ibyo rero twaje kumwubakira hari musi muhanda musambu nari naraguze njye n'umugabo, ubwo umugore arimuka. Amaze kuyimuka rero ntabwo yatujije, yagumije kuvuga ngo tujye dukorera hamwe, ngo duhingire hamwe imyaka, ngo dusoromere ikawa hamwe. Mbona ntago biri kwemera. Nari mfite abana 5 icyo gihe, ubwo mbona mbese n'ibintu bindenze ku bintu nagumije gushaka turi kumwe. Ubwo byageze aho njya hari ku karere Inyamyumba, ubwo baza kudufasha baratugabira. Hari aho yatugabiye, hari n'umusaya bampaye, ubu yongeye kubyisubiza arabinyaka, byose biri mu maboko ye. Nyirandabizi, umugore wa pastor Ategekimana bamaranye imyaka 41 batarasezeranye, yemeza ko umugabo we na n'ubu afite abandi bagore, harimo n'abasaza abagabo babo baza kwibanira nawe nk'umugore n'umugabo, akaba aribo bibera mu mitungo yabo. Abo badamu nabo bari aho, hari n'uwa vuye mu nzu asize umugabo we, ndago tuzi cyamukuye mu nzu ye, afite inzu ye inyagahinika n'umugabo we, ariko na n'isaha yavuye mu nzu araza bino abakurusengero akabana n'uwo mugabo, bitinze tuza kumva kwa mutunzi. Ni gusa ngo uhore kuturwanya, ari kugenda agafata amasambu y'umugabo agahinga, ngo twahinze ngo gatungwe n'abana ahubwo akarera abana b'abandi. Uwo ruwiza ngo ubwira nawe yari ari mu mutungo w'umugabo we, umugabo aza gupfa babyaranye abana 5. Kugeza n'isaha rero yakomunikanye n'uyu mugabo wanjye, nawe numva ko bafitanye umwana, niko mbyumva. Ubwo nawe gucya bari kumwe, ari mu masamu, ari mu nzuze. Pastor Ategekimana Dawidi avuga ko ayoboye itorero ry'intumwa ryabonye ibyangombwa biryemerera gukora mu mwaka w'2001, ariko uwo mubaza ibyangombwa byaryo ntabikwereke. Avuga ko ibivugwa byose bamubeshyera, ahubwo ko ari amakimbirane ashingiye ku mitungo. Ufite abagore bangahe? Mfite babiri. Barasezeranye se? Oya, ndabwo basezeranye. Urusengero se n'urwawe cyangwa ufite ibyangombwa by'aba FPR? Ibyangombwa birahari, ibyangombwa birahari, usibye ko bitaraha ngaha gutya, ariko birahari. Urusengero ni itorero, ndabwo urusengero rubu rw'umuntu. Ufite ibyangombwa byaro? Birahari. Byarajibye? Birahari. Wabibonye ryari? Njewe nabibonye muri 2000 hariyo kiragihe cyo bimuye abantu ni kangahara ni 2000 na kangahe nari mwe gutyo. Ibyo byemezo ufite? Eyi, nibyo byemezo byo mfite. Ubwo cyakindi bakuvugagaho ngo yuko ngo hari abaza gusenguka bahindura abagore, ni ukubeshya? Ibyo ngibyo ni ukubeshya ngewe ubuyobozi ngubu. None se umuntu yajya gusenga agahindurwa umugore? Abaturanyi babo nabo bemeza ko uyu mupastor afite abagore benshi, ari nayo ntandaro y'aya makimbirane. Hari umwe we Luisa sindi babyaranye, si wa mwana wabuze wemera? Uwo mwana niwe tuzi we yabyaye, ariwe manza ashobora kuba yarahaye n'ikibanza hari. Ubwo ari ku mugore wa gatatu? Ni uwa gatatu buriya, uwo yabyaye nyina. Ariko si mutunzi? Ni ariko ndabwa mutunze, ariko yabyaranye nawe. Inde? Uyu pasiteri yabyaranye nyine n'uwo mugore wa gatatu.
twifuje kumenya icyo ubuyobozi bukora kuri iki kibazo, duhamagara umunyamabanga acirwa bikorwa w'umurenge wa Kivumu Posiye Nkusi. Yihunze iki kibazo ahita kupa telefone, ahubwo aduha ubutumwa buvuga ko twajya kubaza uyu mupasiteri bye, kandi ari umuturage utuye mu murenge ayobora. Umudamu mukuru wa Dawidi avuga ko iki kibazo yakigejeje ku buyobozi bw'umurenge kugeza magingo aya akaba ari ntacyo barabikoraho. Ni kenshi hirya no hino mu gihugu hagaragara ibibazo by'amakimbirane ashingiye ku buharike, ariko nanone ibi bikaba bidasanzwe kubitwa abashumba bayoboye intama z'Imana. Patrick Maisha, BTN TV, mu karere ka Rutsiro. Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaco kubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura, detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Niba ufite n'ibibazo byo gutera akabariro kandi gereje Abo Life Center baguhe amani. Uyu ni umuti w'umwimerere ukomoka ku bimera ugatera abagabo akanyabugabo cyangwa se furaha, umuti ufasha abagore kongera ubushake. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru, ahorohe buri wese kuhagera. Wanahamagara kuri 0784 37 30. Icyo yasabwe yahawe igihe ntarengwa cyo kuba yakusoye ibibazo biri muri network kugira ngo abaturage babone serivisi nziza. Ikabikosora mu buryo bubiri. So muri Kigali yahawe kugeza tariki 29, ku rwego rw'igihugu yahawe kugeza 31/11. N'umuyobozi ushinzwe ikoranabuhanga mu rwego ngenzuramikorere rura gahungu Charles ku murongo wa telefone ubwo yagarukaga ku gihe ntarengwa cyahawe isosiyete y'itumanaho ya MTN Rwanda cyo kuba yamaze gukemura ibibazo bimaze iminsi bigaragazwa n'abakiriya bayo bya rezo mbi na interneti igenda gake. Nk'uko mu minsi yashize hari bamwe mu baturarwanda bari baganiye na BTN TV babigaragazaga. Amarezo y'inaha rero ubu ngubu kujya gufata rezo ntiwakurira igiti ntiwabona rezo. Nubiyanjye nubwo ari agatushi nta rezo ntakigenda nta rezo. Turakimenyereye ni ibisanzwe rwose. Navutse bavuga ngo amarezo hehe hose araboneka ariko njye ntajya mbona rwose. N'ubu fone njye nayikuyeho narayibitse, twarazibitse rwose ntakigenda. Gahungu Charles yabwiye BTN TV ko rura yafashe iki cyemezo nyuma y'ibiganiro yagiranye n'abayobozi ba MTN Rwanda kuwa 23/2021, bikagaragara ko hari icyuho mu ishyirwa mu bikorwa rya gahunda zigamije gukemura ibi bibazo, aho yavuze ko mu gihe iki gihe ntarengwa kitaba cyubahirijwe hahita hafatwa ibindi bihano byisumbuyeho birimo ibijyanye n'amande. Muri process za enforcement cyangwa se rura igenderaho muri enforcement ku ba service providers, hari step nyinshi zitandukanye. Ni ukuvuga ngo mbere MTN kugira ngo bigere aha yabanjije gusaba, habanje gukorwa igenzura ryanakozwe ku rwego rw'igihugu. Ibyo twaritangiye umwaka ushize hafi mu kwezi kwa cumi. Ibyavuye mu igenzura, raporo zabonetse mu kwezi kwa mbere kurangira, nizo zagaragaje ahanini ibibazo bikomeye biri muri network ya MTN. Icyo gihe duhita dusaba MTN kugira ngo itange gahunda y'uburyo igiye kubikosora. MTN iduha gahunda. Kuri iyo gahunda hariho yuko ibyinshi muri Kigali igomba kuba yabikosoye mu kwezi kwa gatanu kurangiza, naho mu ntara byari mu kwezi kwa karindwi. Icyo gihe rero kirangiye twakoze nanone igenzura kureba ese MTN igihe twari twemeranyijwe kuki mutacubahirije ko tubona muri network hakiri ibibazo. Niyo mpamvu twabatumije, niba babonye muri iriya board decision bahamagajwe muri rura kuza kwisobanura. So, nyuma yo kwisobanura rero bagerageje gutangira isobanuro number one, nko kuvuga ngo icyatumye mudakosora ibyo bintu mu gihe twari twemeranyijwe. Igihe rero ibisobanuro bitatunyuze, imyanzuro ijyanwa muri buti ya regireta, ari rwo rwego rukuru navuga ngo rwa regireta. Urwego rukuru rero rufata imyanzuro. Iyo myanzuro ni ukuvuga ngo ibahawe igihe ntarengwa. Icyo gihe nticyagera
turahita dukora irindi suzuma turebe koko ko bya bibazo byakemutse. Nibazaba batacyubahirije bidakemutse, igikurikiraho hahita hatangira kujya ibindi bihano. Noneho ibyo bihano birimo na za mande z'amafaranga. Icyo gihe hari ibihano biteganywa n'amategeko, ibyo byo nibyo rero bitangira kuba applied. Bamwe mu baganiriye na BTN TV batangaje ko bishimiye kuba MTN Rwanda yashyiriweho igihe ntarengwa cyo gukemura ibi bibazo, ngo kuko iki kibazo cyari gihangayikishije. Umva, byadushimishije kuko urahamagara umuntu bikanga bikagusaba kongera ugahamagara, ubwo rero byari bigoye pe. None internet yawe twari twarayivuyeho rwose, twigire ku yindi mirongo. Nk'uko bigaragazwa n'umwanzuro wari urawashyizwe hanze ku wa 19/2021, MTN Rwanda igomba kuba yakemuye mu gihugu hose ibibazo bya rezo mbi birimo guhamagara bidakunda, guhamagara bigacika, ndetse no guhamagara ntiwumvikane n'uhamagaye ni mu gihe, kandi yasabwe kubahiriza ibijyanye n'amabwiriza agena ubwiza bwa interineti ihabwa abakiriya bayo, dore ko ikibazo cya rezo mbi na interineti igenda gake cyakunze kugaragazwa n'abakiriya ba MTN Rwanda mu bihe bitandukanye. Ndetse muri Kamena 2021, iki kigo cyari cyasohoye itangazo rivuga ko mu rwego rwo gukomeza gutanga serivisi nziza cyanogeje zimwe muri serivisi gitanga, hashyirwaho iminara 40 mishya. Gusa n'ubundi aho iyi minara iri kugeza ubu, abo yakabaye ifasha bavuga ko ikibazo kigikomeje kuba karande. Ibarushimwe Bihorikike Ve Christian, BTN TV i Kigali. Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri, ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology, ariyo nkangura myakura, detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, ndetse na massage ivura ibibazo by'umubiri ngo nandi mavunane. Niba ufite nibibazo byo gutera akabariro kandi gereje abo Life Center baguhe amani. Uyu ni umuti w'umwimerere ukomoka ku bimera, ugatera abagabo akanyabugabo cyangwa se furaha, umuti ufasha abagore kongera ubushake. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru, ahorohewe buri wese kuhagera. Wanahamagara kuri 0 7 4 3 30.